mu bihugu bitoya bifite iterambere ryihuta u Rwanda rwigiraho. Mwibuke ko kiriya gihugu nta nicyo cyatangije umuryango wo kwihutisha iterambere mu bihugu bitoya, iterambere ryihuta muri Loni. Ni umuryango ushamikiye kuri Loni. Singapore niwo uyoboye uwo muryango, kubera ko ari urugero rwiza mu kwigisha, mu kubwiriza iyo vanjiri y'iterambere ryihuse. Perezida Paul Kagame rero yaganiriye n'abayobozi mu ngeri zitandukanye. Uheruka batubwira ko yaganiriye na mugenzi we wa Singapore witwa Tharman Shanmugo Tharman, nima disomye nabi muranyihanganira. Gusa ngo bagiranye ibiganiro byagarutse ku butwererane mu ikoranabuhanga ndetse n'ibijyanye no gushimangira imikoranire iri hagati y'abikorera mu bihugu byombi. N'igikorwa cyabaye kuri uyu wa gatanu w'itariki 2024 ahitwa Istana, aho Perezida Paul Kagame ari mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi itandatu, ahubwo ni itandatu si itanu, murambabarira. Amakuru ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro baje gutangaza yavuga ko Perezida Paul Kagame n'uyu Tharman baganiriye kuri uyu wa gatanu w'itariki 20 batubwiraga ko ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro nyine byatubwiraga ko Perezida Paul Kagame yanabonanye na Perezida Tharman wa Singapore. Abayobozi bombi bakaba baganiriye ku nzego z'ingenzi ku ngeri z'ingenzi z'ubufatanye mu bucuruzi, ishoramari, serivisi z'imari zishingiye ku ikoranabuhanga ndetse n'intambwe zikomeye ziganisha ku kongera imbaraga ubufatanye bw'inzego z'abikorera hagati y'ibihugu byombi. Perezida Paul Kagame akaba yaranabonanye na minisitiri w'intebe wa Singapore, yabonanye na ba minisitiri w'imari w'iki gihugu witwa Lawrence Wong. Lawrence Wong bombi bakaba barongeye gushimangira ubufatanye bukomeye buri hagati y'ibihugu byombi ndetse n'indangagaciro basangiye nk'ibihugu byombi zemwe imiyoborere myiza, ubuyobozi bugamije guhindura imibereho y'abaturage. Abayobozi bombi bakaba barishimiye isinywa ry'amasezerano avuguruye agamije gukuraho gukoresha ibicuruzwa kabiri, gusoresha ibicuruzwa kabiri. Ayo ngayo akazafasha kuzamura amahirwe y'ishoramari hagati y'ibihugu byombi. Perezida Paul Kagame yanakiriwe ku meza nari Hussein Rong wabaye minisitiri w'intebe wa Singapore, baganira ku birimo umusaruro w'ubufatanye n'ubutwererane buri hagati y'ibihugu byombi. Uyu Hsien Rong akaba yarabaye minisitiri w'intebe wa Singapore hagati ya 2004 kugeza 2024, ni ukuvuga imyaka 20. Muri 2022 yagiriye uruzinduko mu Rwanda, rukaba n'uruzinduko yari agiriye bwa mbere muri Afurika. Ku itariki 18 Nzeri 2024 nibwo Perezida Paul Kagame yatangiye uruzinduko muri Singapore. Ku itariki 19 bukeye bwaho yitabiriye inama y'ubukungu izwi nka Asia Summit iri kubera muri iki gihugu. U Rwanda na Singapore bikaba bikunze gufatikanya mu nzego zitandukanye, bihuriye ku cyitwa FOS, wa muryango nababwiye washinzwe muri 1992 ushinzwe na Singapore, igihugu gituwe n'abarenga miliyoni 5, ukaba umuryango uhuriweho n'ibihugu byo ku migabane itandukanye, aho ibihugu biwugize bifatanya mu kwiteza imbere no guhangana n'ibibazo biba byugarije ibyo bihugu bifite ubuso butoya. Singapore rero buriya ni role model w'u Rwanda. Ni role model w'u Rwanda ndetse ni imvugo u Rwanda ruvuga guhera muri za 2010. Ni igihugu kiri kure y'u Rwanda ariko witegereza ukabona ko hari ibyo gihuza n'u Rwanda. Ni igihugu gito ariko mu ngano si gito nk'u Rwanda, kirukubye hafi inshuro eshatu ebyiri n'imisago. Ariko iyo ubaze mu buryo bw'abaturage, u Rwanda rukirusha abaturage, ahubwo rwo ruri hafi kugikuba gatatu. Mu Rwanda twamaze kugera muri miliyoni 14, bo baracyari muri 5.5. Urumva ko mu baturage turabarusha. Iyo urebye rero kuvuga ngo ni role model w'u Rwanda, bishingira kuki abatekereje iyo filozofi yo kuvuga ngo twaba nka Singapore? Iki gihugu mu myaka ishyira 60 ishize nibwo cyabonye ubwigenge. Kibona ubwigenge mu bihe by'akavuyo, intambara zitandukanye, nyuma noneho hagakurikirwaho hakurikira ibikorwa bya pirataje, umutekano muke, nibyo bita organized crimes cyangwa se ibyaha biteguye
igihugu kiragenda kiba isibaniro ubuzima bwacyo buranga burundu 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 burundu. Ariko nyuma y'iyo myaka uyu munsi Singapore iri mu bihugu bya mbere wavuga ko bikize cyangwa se bibayeho neza mu isi nzima byose uzayisanga iri mu bihugu nka bitanu bya mbere kugeza muri 2022 bifite ruswanya. Icyo kintu uzasanga u Rwanda ruri muri uwo murongo. Yego. Iri mu bihugu uyu munsi wavuga ngo mu byitwa high tech cyangwa se mu bijyana na n'ikoranabuhanga. Nawe numva Derek avuga ati rwose nawe mbona his excellency yegera Sofia zaho amarobo yaho bishoboka ko bishobora no kuza mu Rwanda. Yego. Ntabwo byaje rero par accident. Byaje kubera umugabo witwa Lee Kuan Yew. Uyu ni umwe mu bayoboye iki gihugu mu gihe gishyira imyaka 30 agihindurira ubuzima. Yego. Impinduka zo muri Singapore zisa nk'izifite faze ebyiri. Bavuga ko hari igihe cy'imyaka 20 imeze nko guhugura no kwigisha abaturage. Kubaho, kuba organize n'ubumenyi bushobora gufasha abantu kubaho byibanze. Hakabaho indi myaka noneho ya production bundi iterambere rya Singapore bari bara nko muri imyaka 40. Indi myaka yo kwigisha abantu guproducinga gukora ibintu bishobora gutuma bacuruza by'umwihariko bishingiye ku ikoranabuhanga. Singapore kimwe mu bintu ubwo ndi kugenda mbisanisha n'igituma u Rwanda rwifata nka role model turebe ngo ese koko ruragerageza kugenda muri uwo mujyo. Nabona abantu bagiye babara ngo umuturage kwisonga ko Singapore nayo munsi y'ubutaka burya hahoha y'umuyaga ntakiriyo nta kintu gifatika ifite munsi y'ubutaka. Akavuga ati rero umuturage wacu ni ushobora gutuma igihugu kiba kizima kiragenda kiba organized. Ni n'igihugu cyo mubirwa ndabona bahise banabishyiraho ibishobora kwita bibyerekana noneho bita ku kitwa uburezi by'umwihariko ibi bintu twita amashuri y'imyuga n'ubumenyi ngiro. Uriya muri Singapore bigeze no kugira igihe bafunga general education igihe gito abantu biga ibintu bishobora gutuma baproduce bakoresha amaboko bakakora ibintu bitanga umusaruro bituma barema imirimo myinshi. Nuko nguko Singapore yagiye mu gihe gito cyane ihinduka igihugu gikaze cyangwa se igihugu kimeze neza bishingiye ko nyine ubwo burezi bwabo buri mu burezi bwa mbere bwiza mu bijyanye no kurema imirimo. Bavuga ko bona abayapani n'abashinwa ari ibihugu bikaze cyane. Wibaza igihugu uyu munsi gituwe na miliyoni 5 n'igice ariko gross domestic product yacyo GDP muri 2022 yari miliyari 466 z'amadolari y'Abanyamerika. Ayo ngayo uramutse ugize utya ukayaha u Rwanda ukababwira uti muyagira ingengo y'imari yanyu. Bibutse ku ingengo y'imari y'u Rwanda uyu mwaka nibwo tugiye kugira miliyari nibura 6 z'amadolari. Hariyo ubwo iyo ndi kubara bya bihumba bari mu Banyarwanda abari mu Banyarwanda uri kubara miliyari 5,500 ngahe iz'amadolari cyo koza ukurikije uko biri kuzamuka. Ejo ndi noze mbona banki y'igihugu ivuga ko ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku kigero cy'8% ushobora gutuma ingengo y'imari y'umwaka utaha none tugera muri 6 z'amadolari. Ababo gross domestic product muri 2020 yari miliyari 466. Gutangira rero gusura igihugu nk'iki u Rwanda rukagirana nacyo amasezerano atandukanye nkwibutse ko ni igihugu perezida w'u Rwanda sura kenshi. Iyi yari inshuro ya kane ajyayo. Noneho kujyayo akamara iminsi 5 ntabwo mbifata nko kuruhuka ntabwo ari vacation. Muri ya mvugo yababaje ubanza arimo no kwicara kiga harimo no kuvuga ati ariko your excellency nibyo uri guhindura igihugu cyawe ariko se ubu ntabyo watwigiraho ntabyo warunguruka nuko twabikoze ukajya ku implementing kandi ibyo ngibyo nzi ko ajya bireba vuba cyane.
Niyo mpamvu ubona hari iby'u Rwanda rwabashije kwiga kugenda nka Singapore ko rwabyifuzaga bikunda. U Rwanda ruri mu bigo bya Afrika bya mbere mu kurwanya no guhashya ruswa. Etse kiyo mibari iri ku iyo biri kuvugwa gutyo ngo Rwanda ruraho nka rubona mu bigo bitatu bita numva ndi kugirira impu ibihugu byinshi bya Afrika. Iyo ndebye ku Rwanda ruri mu bihugu bya mbere bidafite ruswa. Mita numva Afrika nkibabari. Ahubwo wenda Mari Makire yigeze kuvuga gutyo. Singapore hari ubundi buryo bakoresha mu kubona umusaruro mu bijyanye n'ibikorwa n'abantu. Kuri izo miliyoni 5 uvuga z'abaturage bafite. 5 n'ibihumbi 600. Hari abandi benshi ku buryo population yabo ishobora kuba ibarirwa no muri miliyoni 10 ariko abo ngabo bakaba ari abahanga bazanwa kubera icyo babakeneyeho. Ni ukuvuga ngo ni abahanga mu kureba abantu b'abahanga nyine bakabazana bakabafasha gutera imbere. Abo rero hari miliyoni zibarwa z'abaturage babo ku giti cyabo, hari n'abandi baje kubafasha mu byo bakeneye kugeraho babatekinisiye. Nabonye hari igihugu ubushize heri abaganga banze gukora kubera ko batishyura ababwira ati turaje kuzana abo muri Kiba. Ikindi gihugu nanone nacyo cya hano hafi kigira gutya abacuruzi bavuga yuko umusoro n'ibindi biba babakanda cyane. Barahita bigira mu Bushinwa bazana supermarket yo mu Bushinwa iraza bayishinga mu mujyi aho nk'iyi mikoro niba yaguraga 10,000 uzagenda bakayiguhera 2. Barabihorera. Abacuruzi barabihorera. Icyo gihe barengeye umuturage umucuruzi niwe uzuko azabigenza. Azirwanaho nyine. Ego rero Singapore nayo mu gushaka nyine dukeneye ubumenyi turajya kuraho ababutanga ababufite bari tubazane. Okay. Mu bijyanye n'imyigishirize muri Singapore abana ngo bakiri bato cyane babanza kubahereza ikintu kitwa ngo logique n'ikintu kitwa arithmétique cyangwa indi by'imibare. None byitwa homework iyi mikoro abana bajya gukorera mu rugo devoir à domicile ba making sure ko nibura mu gihe cy'icyumweru umwana aba yaramaze amasaha 9 ari kurwana na homework. Ibyo bituma rero ngo bahita babashyira ku mwanya wa gatatu mu bihugu bifite uburezi bushobora gutuma umuntu ubwonko bwe bukamukamo umusaruro mwinshi. Aho igihugu nk'Ubuyapani bakomeje kujya bahangana cyabateraga kenshi, aho cyari kinisha umuyobozi ushimirwa guhindura Singapore nacyo baba bameze nko bahangana ngo gitunga sisteme y'uburezi yitwa Heguru. Iyo yabo rero ngira inyuma ya Heguru y'Abayapani gato. Ubu burezi birashoboka ko twabuzana n'iwacu. Nicyo navugaga ngo hari ibyo twabigiye ubona byamaze gutanga umusaruro ariko twebwe mu burezi turacyakamba amashuri ya TSS Technical Secondary Schools aratera imbere. Ubwashize uribuka ni wari uhari? Ntabwo nibuka ariko twigeze tugana n'abantu bo muri iki kigo gishinzwe ubumenyingiro bakita WDA Rwanda TVET Board WDA yavuye aho simborwa na Rwanda TVET Board. Tugiye muri Rwanda TVET Board aribo bakuriya ya TSS nyine Technical Secondary Schools bari kutubwira ko nibura bifuza ko muri buri murenge hagomba kuba harimo Technical Secondary School. Ibyo bikaza bisanga Bram igihugu cyari gifite muri bukabakizana aya 9 12 yaje kuba converted into 12 aya mashuri ya 12 bari kuvuga ngo aya mashuri ugasanga umwana hariyo ya makombinezo ngo ariga history na economy ariga geography na n'ubuvanganzo ari ibintu byaho ahandi ugasanga bafitemo za math physique na chimie na laboratoire bafite mwaho. Ibi bintu abana nibo bari kurangiza tukabasanga bari Kigali mu mbitaka ya za MTN na za Airtel Money. Abo barahantu heza abarangizo bakajya barahantu heza yewe baparitse neza. Dore ikibazo cyari gikomereye ayo mashuri wafashe ibyo bya by'ibisiyanse wajyanyeyo ubwo umwana ngo ujya kwiga MCB imibare chimie na biology. Iyo kombinezo umuhaye harimo amasomo abiri azajya akenera experiment muri laboratoire. Kandi iryo shuri yigamo uretse no kuba laboratoire atanazi ngo nibice ataranayikandagiramo riri ahantu hatari n'amashanyarazi bisobanuye ngo no kugira ihagere biragoye arabikenera amashanyarazi. Yego.
ukaje usanga muri bwa bukene bunasanzwe no kuba abantu bazingari ya mashuri nayo ubuntu n'ababyeyi batumva ikishuri rimaze rimwe na rimwe ayo mashuri abari ahantu hakiri ababyeyi bameze gutyo kugira bazaje muri laboratoire bizasaba kuba bafite umudirekteri ubyumva neza ashaka uburyo bazajya kuvisita irindi shuri nabyo bibahenze bazabishobore gake bagaheraho babana ejo ikizamini cya leta ntibazatsinda nk'umwana w'ikabare Saint Louis Saint André Christo Roi by'Imana officier kuko we laboratoire ayifata nk'ikibuga cy'umupira ajyamo inshuro zose ashaka barayifite byatuma usoje aho ntakomeze kaminuza ntabwo azamenye ibyo yize ntacyo bizamumarira nanajya muri kaminuza bizamusaba umuhate ukubye kenshi wabandi nayo mashuri rero uvuga ngo guha buri kagari bakwiriye kuba barigiye kuri zo tuyeruve niyo mpamvu mpise ngo ukatinga shotaho ejo batagira gutya ngo tujye guha buri murenge ishuri ry'imyuga n'ubumenyi ngiro ariko ntabikoresho ikagenda ntabikoresho ntabikoresho bijyanye n'icyo giye guha abantu ishuri riri ahantu bahinga umurenge wose urabona ko ari umurenge utunzwe igihingwa kibaho ngaho n'urutoke n'ibigori n'ikawa n'ubworozi burya ahantu hari ubuhinzi buteye imbere n'ubworozi biragendana kubwo impamvu zinyuranye ariko ugasanga ishuri riraho mu murenge ariyo rifite produits z'ejo hazaza iryo somo barinda barangize imyaka 12 umwana yafasha ataryiza ufashe fata nk'urugero mu cyaro rya cyarubare cyangwa ndego ujyanye y'iryo shuri ry'imyuga n'ubumenyi ngiro rigiye kwigisha abana ibijyanye n'amahoteli na hospitality hagiye kwigama abana 300 hari ahantu hari hoteli zingahe ese urebye mu myaka 30 iri imbere kuko buriya bakubwira ko aka kazi k'amahoteli kari mu tuzi abantu bakoramo bagiramo uburambe buto kiritse abantu bagiye mu maeshero yo hejuru ya management bo bashobora kutindamo ariko abari muri hospitality abari mu gikoni abari ntabwo barambamo gikoni ashobora kurambamo chef ibindi ariko ibindi ntibarambamo aho hantu muri iyo myaka hazaba hageze hoteli zingahe ku rwego uwo mwana ugiye guha iryo shuri aho n'urugero ntanzi sinzi imba hazaza rimeze rityo utagiye n'ubundi kumubwira ngo ni ishuri rizamufasha kwihangira umurimo ariko akaba agiye gushoma by'igihe kirekire ariko kuko ari zone y'ubuhinzi n'ubworozi hakiri ishuri ryigisha abana wenda kuba ba veterineri urebe nibuza kuba bw'amatungo azabona uwabyariza inka amuhe ibihumbi 10 kuko uwaterera intanga amuhe 5 cyangwa 10 ndakubwiza ko ibyo ndatanga ingero nzi neza natangira ubuhamya abana hari ibintu biba mu Rwanda ba veterineri bigenga nta mu veterineri numwe wigenga utari umunebwe ukenye niba hada duhamagara mbwire ubwo arabatuye Kakiru cyangwa yarisemo kuguma Nyamirambo ari kuri mu cyaro ukaba veterineri wigenga na amafaranga ahetsa ndi uzi kugira byonyine umuhamagari nka kuno twe tuba turi Kigali kwa mubwira uti yewe amatungo yanjye aha naho bimeze gutya nkorera ka visite uza amafaranga baba bahagaze aba yaraguze ibibanza amamoto n'amamodoka fasha abo bana bajye muri ibyo nibura biragabanya igiciro cy'abantu kuko ntabwo abantu bari bw'injoyinge monopoli ariko nawe arabyazi nk'ebyiri za Jonathan n'indi ya Derrick n'izindi zuriya nawe akuremiye iyo competition no kumenya umuhanga n'ubuhitamo no guca make burya bivuze n'ubworozi bufite ireme ubworozi bufite ireme bafashe mu buryo bw'ubuhinzi ba agronome biyongere dufite ikibazo cy'aba agronome babone ubwo bumenyi bafashe mu buryo bwo gusudira kubaka ntibizahagarara yego iyo myuga n'ubu ariko nanone ibyo bikorwa remezo bibafashe nyine ayo mashanyarazi ahagere amashanyarazi y'u Rwanda rurayakwiriye ku kigero cy'100% kandi afite ingufu kurenza yandi uvuga ngo muzimya amatara yo muri salo kugire mu cyumba kore kugeza kuri ubu ngubu 75 74 nibice hani Kigali harahujya hano hirya hano bakakubwira ngo nushyiraho iyi mashini ngiriya ntiri bukore hano do haraho nzi hano muri Kigali benstara imirasire yiyongera ku mashanyarazi kugira ngo bikunde bikore kugira ngo umuriro basi ubuhagije rimwe babe bacanye rimwe ayimirasire n'amashanyarazi cyarimo kandi ari muri Kigali harya nakubwiye uko twagiyemo ari kuwa gatandatu bikaba ngombwa ko ibyo twagombaga gukoresha byose tutabikoze kubera ko ubushobozi bw'amashanyarazi ahari ntabwo bwemerera amatara kwaka ngo nibyuma bivuge hagire n'ibindi bongeraho serivisi zimwe nazo twabonye
Okay, naho biruko ariko turabona mu burezi bw'u Rwanda by'umwihariko aba bana baba barangije amatroncome turababona mineduke ibohereza ku bwinshi cyane mu bigo bijya kwiga ubumenyi ngiro nyine technical secondary schools byose bakavuga ko ari mu mugambi wo kugira ngo babyirure amaboko akora no kubyirura amaboko akora mu mugambi wo kwihutisha iterambere ry'igihugu. Reka dufata akaruhuko turagaruka.